Duherukana Minyoni yemerewe kuzasura Kiduhenga mu w'ubusugi bwe ngo afashe club yabo. Yaba yaragiyeho se bahu? Kurikira umukino. By'u Rwanda. Ubundi se wajyaga he barinda bagenda baguha urw'amenyo, ugenda ucumbagira? Ndakubwiye ngo nanjye nsigaye ntinya kuva ahangaha kugira ngo batampe urw'amenyo, ko bamfatiye mu bitaro ngo twanze kwishyura. Tukarinda n'ubwo tugurisha ikibanza cyacu cyo ku mudugudu. Yewe, nibaseke bayameze vuba. Ubonye ngo niranye n'imbwa ngo ni Damascene, najyaga mpibiraka, arambwira ngo nzasaba imbwa igufa. Mureke. Uzamugira Niyo ute nagera se? kure sinagera he, naramukoresheje ntazankoresha. Nonsetse. Urumva nkusetsa se? Erega ngo icyo bose bahuriraho ni ukuntu wahemukiye abaturage bangana kuriya, by'umwihariko santere ya Ruhiza, warangiza ugatema impombo ngo abantu bo mu nkambi babure amazi, akaba ari wowe wa mbere bigiraho ingaruka. Sha, yewe n'abariko ndabumvishije. Abamvesha se ki? Nibura akarere kose ndagatitije. Uragatitije. Babonye ko gatsimbanye nta kimwe. Yego ye. Urumva? Byibuze barantinya. Mugabo wa Ariko kugira ngo byose igitinyiro ni Sinkubahutse, ariko igitinyiro cyawe kizagaragara umaze kwishyura ibyangijwe n'ariya mazi yamanutse ku musozi. Oya, reka nkomeze mbatitize, urumva? Mbaba. Karabe. Ahantu umenya warahakunze cyane. Narahakunze pe. Kuki wifuje ko twahagarara? Sha, mba ndeba imisozi nkabona Rwejuru mu nkambi yacu, ntagira ngo nereye amazi nkabona Ruhiza. Sha, nkumva biranshimishije cyane. Ariko burya uzi ko ntajyaga mbyitegereza, nanjye ndabona bibereye amaso Ni pe. ukuri ni byiza. Mbaba. Karabe. Gusa uyu munsi ndumva nishimye Nanjye cyane. ndanezerewe. Uzi ko mpise nibuka ko ariwo munsi nagusabiye urukundo? Ariko uzi ko utajya wibagirwa. Yewe, ni uko ntarahabwa igisubizo gusa. Haba. Ndakumva. Ntabwo natinze kugusubiza, ahubwo ni uko igihe cyari kitarahagera. Ese? Haba, ibyo wambwiye nabitekerejeho cyane. Ndeba ko ndi umunyamahanga w'impunzi, ndetse n'imibanire yacu itameze neza hagati yanyu natwe b'impunzi, by'umwihariko noneho nagera kuri papa wawe na Muyombo Ndera, sha nkabura icyo narenza. Ibyo ni ibindi. None se mbaba? Karame. Niyo mpamvu watinze kumpa igisubizo? Oya. Wirinda kugira ngo utahe urucantege? Oya haba, ntabwo rwose ariyo mpamvu. Ese impamvu ni iyi? Ibyo byose nabanje kubitekerezaho, ndeba n'ingaruka byagira, ntekereza ko igihe kizagera tugasubira iwacu mu gihugu. Nashakaga kureba niba nshobora kubihuza. Nahise ukazansubiza ryari? Haba, harya umunsi w'itariki zagahe uyu munsi? Guhera uyu munsi wemerewe kunyita chéri wawe. Yewe Gasoronga, wakwereka burya cya kigabo ngo ni Gatsimbanye ukuntu cyabaye. Kagira inkuru, Papiya. Kagira inkuru nziza z'uwo mugizi wa nabi. Ubundi se umusanze kwa muganga? Reka, yavuye mu bitaro, ariko ngo abaganga ikintu bari bamukoreye ngo yabuze ayo kwishyura, aratoroka aca muri senyenge. Umugore se bwo yagiye kumugemurira atabizi, yagerayo agasanga yatorotse, abaganga bamuca iryero bakamufatira. Ngaho rero. Ubu umugore niwe urimo. Aha nyine baje kugurisha ikibanza bari bafite ku mudugudu, bakigurisha angahe se shabu Sorongo? Abiri. Maze umugore baramurekura. Ariko Sorongo, dore aha hose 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 ni ibikomere. Nakibonye kigenda gicumbagira, ndaza ko atari ugucumbagira ahubwo sembagurika. Sha Papiya, ndumva mbabaye rwose. Ubu ubona iyo kigwamo, ngo amazi yagendaga agikubita hirya no hino, ye, ku mabuye, ku mikingo. Cyarahuretse. Kuki atagihitanye koko? Sha, ndababaye. Nta kundi. Ahubwo se Papiya? Karame. Ngo ibyo bitaramo ndi kumva by'urubyiruko birabera hano bwoko ki? Aha nanjye Tujye kwihera simbizi. ijisho. Ok, nizere ko mwumvishe uko gahunda y'uko tuza gutaramira mu nkambi iteye, nuko ibintu byose biza gukurikirana. Ibindi bitashoboye kujyamo nta kundi, tuzabikoresha ubutaha. Gakuru umwunganiye, twagiraga ngo tubabwire ko inzira zo gutanga ubutumwa bw'amahoro ari nyinshi. Iki gitaramo kiraba kirimo imikino n'ibiganiro. Twahereye mu nkambi ya Rwejuru, ubutaha tuzagira Uhiza. Nanjye nagira ngo mbibutse ko nemeye gushaka umuterankunga uzadufasha gushaka amafaranga, tukazashyiramo na défilé. Yarabyemeye, nzajya kumureba muri wikendi. Bifurije ikaze rero mu nkambi ya Rwejuru. Yego. Kandi mwisanzure, ahubwo njye ndumva twajya gutegura aho tuza. Genda ahubwo. Yewe, urakoze cyane rwose. Mbega agatsimbanyi we! Ko mbonye ariya mafaranga bazakwishyuza nkumva ngize ubwoba, yewe yewe! Oya. Mbega Nyina. amafaranga! Nyina wumva. Yewe yewe! Kariya ni akagambane. Uyu abantu bose baranga bakanga umuntu umwe koko. Ninde waca ariya mafaranga na kuriya ngo yabone muri bo? Ha, ariko rero byaciye mu mucyo rwose. Umucyo. Kuko babaza imyaka y'abaturage, abazi y'uruhombo waturikije, kandi urumva ntibabaza ahubwo ubutaka yatwaye. Wabona kuzasana iriya mpombo nabyo bizasaba inzobere muri byo. Yewe, mbese ni byinshi, noneho sinzi aho uzabacikira. Ubu se kuki ibyo ubuze batabaze ko nanjye amazi yantembanye nkabura? Wumva kandi mvubya. Nkaba narishyuye ibitaro amafaranga angana kuriya akayabo sha, ariko wabyihoreye. Umenye ko ibyo bibarwa ko ari wowe wabyiteye. Oya, ntabyo. Kandi nta wagutumye ngo usature ruriya ruhombo. Ese ugira ngo mu mujyi w'Isogweho ntibyatumye wabura amazi? None se rero Barayabuze wajyanaga rwose. amazi n'isoko? Wakabimenye se? Watekereje guhima abo mu nkambi ubafungira amazi kandi uhima twese. Nzi ko ari mu nkambi. Ese mbwirara he, witeguye ute kwishyura ko bizaba ari itegeko? Mwongere amashyi. Uyu ni umukino mwiza wateretse, wongera ukuntu amahoro ari ingenzi. Umugabo yifuje icyamuha imisozi yose igahinduka ibirobe by'umutsima, ibizi byo mu gishanga byose bikaba isupu, ahasigaye abantu bose bagapfa akabirya wenyine. Ingaruka mwazibonye. Soronga we, uzi ko uyu mukino w'abana kiriya kigabo bakinnye nabonaga ari wowe neza neza neza. Reka reka reka! Gisa urabona nawe uriya mugabo. Nari nagize isoni zo kubikubwira. Kuko buriya ngende kubona ari gatsimbanye. Reka reka reka! Murakoze. Ngewe nitwa Bijuru, ninjye perezidenti w'iyi gurupe igizwe n'urubyiruko ruturuka muri iyi nkambi ndetse no hanze yayo. Aho ko bazajya kubikinira rero. Gatsimbanye. Ngira ngo mwabyiboneye ko icyo ubiba ari cyo usarura. Ubiba amahoro usarura imbuto zabyo, wabiba amakimbirane ugasarura urupfu. Arakoze ab'ijuru. Reka noneho mu gusoza twakire umwe mu bavuye muri ino nkambi ya Rwejuru, bamwita Mbegeti, aduha impamvu y'amahoro mu ndirimbo. Murakoze. Iyi ndirimbo nayise Impamba y'Amahoro. Mama shenge, urubyiruko rukoze igikorwa cya mbere cy'indashyikirwa. Ubutumwa se buzahindura imitima n'imvururu ziri muri kariya gace? Gatsimbanye amafaranga ko kuzayishyura ari itegeko azayavana he? Naho ubutaha. Hano mu karere k'ibiyaga bigari.